reka twongere tubahe ikaze muri showbiz trending uko bisanzwe aho tuba tugaruka ku makuru abari gucicikana cyangwa bagiye garukwaho cyane muri showbiz Jacobi wa mtute yaramutse neza akabeho ntago kagunga banyije byoroshye imvura rwose yabyutse igwa ibice byinshi by'igihugu ndatekereza ko mukanya yaravuganye n'abantu bari Musanze barangaho naho imvura yose imvura yaraguye ariko uzi ibintu bijyanye n'ururimi ari ninja nibaza bivuze ngo imvura yabyutse igwa iba yabyutse cyangwa bwabwaki bavuga se ngo yabyutse igwa nyema numva nyine bavuze ngo yabyutse igwa iyo igwa ari imvura nyine yabyutse igwa iba yaryamye imvura Yes, kaba tukurikiye nyine nabo baze kutwohereza ubutumwa batubwire uko byifashe aho baherereye nimba nabo akavura kabagezeho nibyo by'ubukonje nimba utarava mu rugo nyabura ntugende utsitwaje agakoti cyangwa agapira k'imbeho abantu bagendana imitaka abantu bagendana imitaka nabo nabo biba ari ngombwa ariko ako subira umutaka wafasha ku mbeho cyane kumvura gusa ni kumvura kumvura gusa ariko hari n'abantu nyamba n'abitwikira imitaka ku zuba ndetse tugiye gukingiza umwana oya ndetse izuba ririmbwa abana gusa rigiye naho nyine ubu wumva utari bwiteze iyo mvura yamini iryo zuba ukagashyira hano ariko nyine ugenda mu muhanda wari wose bahindukira ntabwo biba byoroshye yes ni show busy trend umunsi ni ku wa mbere ku itariki ya 22 yego kwezi ni ukwa gatatu nako kwagiye nako kurarangiye ubu tugiye kwinjira mu kwezi kwa kane kandi ukwezi kwa kane wari ukwimvura yakagu aba ari imvura ni gutangira kwitegura nkugura amakoti n'imipira y'imbeho ntabwo ibintu biba byoroshye yes tubafitiye amakuru agiye atandukanye muri show busy trend y'uyu munsi tudatinze rero reka duhere kuri iyi nkuru ndatekereza ko ku munsi wo ku wa gatandatu nibwo u Rwanda twabonye Miss Mushyashya nibwo twabonye Miss Mushyashya Miss Rwanda cyangwa se Nyampinga w'u Rwanda 2021 yabashije rero kuba yajya ahagaragara cyangwa se yatoranyijwe mu bakobwa barenga 400 bari biyandikishije cyangwa se bari biyumvisemo icyizere cyo kuba ba Nyampinga w'u Rwanda bakagira umusanzu batanga ku gihugu cyacu Yes, ahongaho ni urabona ni timu y'abanyampinga bacyuye igihe neza Fiona ni Naomi hagati na n'ibisonga bye bibiri nabo bari bahari biteguye gutanga amakamba bakayashyikiriza bagenzi babo babasimbuye byari ibirori rero byari bimeze neza wabonaga ko bisa neza byabereye hariya ku Ntare Conference Arena hanyuma umukobwa witwa hari dekoru mw'abantu abantu bakurikiranye uyu muhango wo gutangira ikamba nyine n'ubundi no gutanga ibindi bihembo ku bandi bakobwa bitwe neza byasaga neza cyane yes wabonaga ko hari bagerageje gukora itandukaniro itandukaniro n'irindi ikindi twabonye mbere yuko nyine tuza kuvuga ku bya minsi duhereye muri umwiteguro cyangwa se mu byo twabanje kubona mbere yuko ego ibirori ukuntu byagenze ni ubwa mbere twari tubonye Miss Rwanda itumira band ikazi karirimba bagakora urabona catwalk cyangwa se ukuntu batambukaga mu ndirimbo inyine iri gucurangwa live mu ngoma ziri gucurangwa yes ikintu nabonye cyo nuko muri ibi birori umuco wari wahawe imbaraga nyinshi cyane wari wahawe umwanya munini kandi twari tumenyereye ko muri uko gutambuka kw'abakobwa kenshi haba hari gukoreshwa indirimbo z'abahanzi bagiye batandukanye zitari iza gakondo ariko kuri iyi nshuro bari bagerageje kuzana bande cyangwa undi akaza umu DJ wenyine yabaga hari umu DJ rero niyo twari tumenyereye akaba ari uri gucuranga indirimbo bari kugenderamo ariko kuri ubu ngubu byarahindutse wabonaga ko harimo umwihariko bande irimo ba Sofia n'abandi bagiye batandukanye Shauku bande wumvaga ko ibintu byose umuziki wose wacuranzwe hariya wari live keretse mu mwanya mutoya mbere y'uko bahamagara batatu ba mbere nibwo Bisoso yaje kudijamo gakeya babivanga na bande DJ Bisoso yari ahari muri Shauku Shauku iri
ihurije hamwe abo bahanzi abaririmba gakondo abakora nyine nyabirya bya Sophie arimo n'aba DJ arimo bwe n'ababyinyi bundi shaho kunyine ruzo yes nyuma y'ibirori rero byari bimeze neza byatangiye hagana sambiri ko samwaze n'igice zari zirenze minota mikeya biza gusozwa mbere ya saa sita none ubwa mbere umuntu abonye aposting avuga ati n'ubwa mbere Nicky Bonk, yes, Raptor. Yarapostinze kuri Instagram ubwa mbere dutoye misi ku munsi ibirori byatangiriye. Ubwo none twamumenyaga saa saba zarenze. Umunsi warenze twageze mu wundi munsi. Iminsi yatorwaga iminsi ibiri. Yes, baragerageje bakora bagendera ku masaha rwose kuko misi bamutangaje amasaha ya saa tanu zirenga y'iminota gutyo hanyuma rero nyuma yo kwiyereka abagize akanama nkemurampaka babazwa n'ibibazo bigiye bitandukanye ibirori byaje kurangira Ingabire Grace ariwe wambitswe ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe muri kubibona yari yambaye ikanzu nziza cyane ifite amababa ukuntu hari umuntu wavuze ngo ariko mwebwe nta kintu mwabonaga mu ngo misi ni afite amababa abiri first runner afite ibaba rimwe ngo second runner ababa afite hari ukuntu bakiza ntabwo mwabyiyumvaga bo mwebwe reka nkubwire Jacob njye ibintu bakiza ubundi bakiza kuri ari batatu nimba ukurikirana ibintu nimba uzi gushishoza koko washoboraga kuba wareba uburyo bambaye ukagira icyo wibwiramo n'uburyo bari bahagaze ni kuriya bari bahagaze kandi ni baba babateguye baba babapanze ntabwo aribo bagenda ngo bihagarike kuriya baba babateguye bambwiye ati urahagarara urahagarara rero nyuma kubabona baje kuriya ari batatu hanze nti umwe afite ibaba rimwe undi nta niba bafite undi afite amababa abiri kandi niwe urimo hagati nitabona ko byanze bikunze uzi ko aya makanzu ari amwe ibyamamare byo muri Amerika bajya bajyana muri Grammy Awards ejo nari nawe ndeba Grammy imyenda baba bambaye nyine cyakoze ni nkugura na Naomi yes bari bagerageje kwambara aba Naomi ba Megan yari yambaye ikanzu ubona itandukanye nyine wabonaga ari ibintu biteguye ku buryo butandukanye nubwo bamwe wenda batabyumva kimwe cyangwa abo bari bashyigikiye taribo bahatsinze ariko of course ni irushanwa kandi hagomba gutsinda umuntu umwe niyo mpamvu abasigaye bose nyine nakundi bihangane mubona Grace mu modoka nshyashya yari yahawe ya Hyundai ni imodoka ifite agaciro ka miliyoni 32 iracyari nshyashya 0 kilometre hanyuma hagenda yiyongeraho n'ibindi bihembo bigiye bitandukanye harimo miliyoni 9,600,000 azahabwa umwaka wose ni ukuvuga ngo buri kwezi azajya ahabwa 800,000 umushahara w'800,000 hanyuma esanse y'ubuntu afite sitasiyo yemeye kumunyeshereza esanse umwaka wose afite salo y'umwaka wose ku buntu agomba kuzajya asohokera muri iriya hoteli babagamo mu mezi atandatu nawo for free n'ibindi bihembo byinshi bigiye bitandukanye uyu mukobwa yegukanye mu magambo makeya ntabwo twajya mu mateka ye yose ngo tuyasubiremo kuko ni birebire ariko igihari cyo afite imyaka 25 yarangije kaminuza yisoreje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndumva ari ibyo ngibyo hanyuma ibindi katumwifurize amahirwe masa no kuzashyira mu bikorwa icyo bamutoreye yego ntavuze ngo hari proje ngo afitanye na n'abafatanyabikorwa ba Miss Rwanda cyangwa se Rwanda Inspiration Backup bamwe ariko ngo akazanateza imbere ziriya danse contemporaire twabonye ko ni impano yihariye kandi itangaje yarabigaragaje mbere y'uko babatora niwe mukobwa mwabonye mbyina ama danse contemporaire aranabizi uretse na danse contemporaire andi makuru nabonye ni uko ashobora kuba azi karate kina ibintu bya karate nabyo urumva ko ari supre nuko ibintu by'amaye emosiyo byo kurira ni iki wapi byararangiye rega
igisonga cya mbere uri kubona yabaye Akaliza Amanda, hanyuma igisonga cya kabiri yari Witness. Yes, Witness yarambaye nimero 28. Ngayo nguko, reka tuve kuri Miss Rwanda twikomereze. Mu gihe habaga Miss Rwanda mu minsi ishize, nibwo twabwiye amakuru ya Platini ko yari yasezeranye. Yari yagiye mu rukiko mu mategeko, mu mategeko niho yari yasezeranye mu mategeko. Ubwo ku munsi wo kuwa gatandatu bamwe biteguraga Miss Rwanda n'iki tipe we yari ari mu birori byo gusaba no gukwa, none bari bameze neza. Platini yasabye anakwa Olivia umukunzi we mu birori byari bimeze neza, nkuko twababwiye ubundi byari ibanga no kubona aya mafoto rwose ntabwo byari byoroshye, kuko ntabwo bari bayashyira hanze bo ubwabo. Byari ibirori by'ibanga ku buryo ntabwo byoroshye kuba wahita ubona amafoto atatu yabo atandukanye muri ibi kabisa. Nayo dufite urabona ko naya telefone umwe mu bantu bari batumiwe buriya ntabwo yabura kunyuzamo atwiyerekera ibyo by'isukuru byari bimeze uko byifashe. Platini rero yasabye anakwa Olivia, hanyuma ibindi birori byo kujya imbere y'Imana biteganyijwe ku itariki ya 27, ubwo naho kuwa gatandatu utaha ariko ibintu biri gukorwa neza. Aramara yambwiye ngo ibintu by'ubuka ngo bwihutiye ngo kuwa gatanu turajya mu murenge, kuwa gatandatu duhite dukora dusaba tujye tujya no gusezerana icyarimwe, tujya no resepsiyo, ariko ibintu ni gake biriya bintu wenda buri wese afite ukuntu aba yabipanze, ariko ubundi birastresa akenshi usanga nyine. Ese uba wumva kujya mu murenge utaragiye gusaba ibyo bikurikije umuco? Mba numva nyine niba tugiye mu muco njya kuntu mbyumva, niba tugiye mu muco tubanze tujye gusaba hanyuma nituvayo tubone kujya mu murenge. Niba tutagiye mu by'umuco tujye muri sivile nyine duhite twigira imbere y'Imana cyangwa se tujye, kuko buriya njya ntekereza iyo bavuye nko ku murenge buriya gusaba no gukwa, ubundi buriya gusaba no gukwa gusaba no gukwa like njye ukuntu kera amateka bivuga yacu y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, hari n'igihe wajyaga gusaba mwasaba nabi bakamubima mukazagaruka ikindi gihe, kandi gusaba habagaho ni n'indi mihango nyine yakurikizwaga mbere yo kujya nyuma yo kujya gusaba. Rero iyo ugiye mu murenge ubwo mama mwabyeyi kuko amategeko yabyemeje mu gusaba no gukwa ntabwo byashoboka, n'ababyeyi baba babizi. Rero mba numva njyewe dukurikije umuco twabanza tukajya gusaba nyine tuvuze ngo turi abantu bashaka gukurikiza umuco, ariko nanone niba dushaka kubikora nk'ubu ngo mba numva gusaba nyine ari ibintu. Wowe ubu prefer iki? Bizaterwa nyine n'umugabo wanjye uko azaba byuka, tuzabiganira. Ashobora kuba ashaka gukurikiza umuco twumva ntabwo navuga ngo ntabwo ngo tuzasa tujye gusaba tujye mu murenge nyine. Mwabaje mu murenge se mugasaba? Nitujya mu murenge ubwo bizaba byaranye, ni nk'aho undi bava mu murenge ugasanga ngo yateye ivi ngo yamusabye ko wabara ngo yambitse inkweto, uri kumbwira ibi byaranye? Yes, Platini rero reka tumwifurize kuzagira urugo rwiza, nyagasani azamwubakire, bazabyareho ngo nakobwa bazarenza imyaka 70. Niko yaririmbye nk'ayandirimbo yabo avuga ati bazabane barenze imyaka 70. Twizere ko n'ibindi rero bisigaye bizagenda neza, nuko nta mafoto yandi nabonye. Tom Cruise yari ari mu bamwambariye pare yari Clema nk'uko bisanzwe, Clema umugabo wa Knowless, hanyuma mu bari bambariye Platini bandi harimo Tom Cruise n'abandi bagiye batandukanye. Nabonye mu bamuherekeje hari harimo uyu mukobwa Her Majesty yitwa Her Majesty kuri Instagram yitwa Her Majesty, yakundanaga na Putin na Vanessa. Yes, harimo Miss Vanessa n'abandi bakobwa bagiye batandukanye bazwi hano. Maze kubona interview ya Tom Cruise nandi kuyireba, ari kuvuga bamubaza uburyo yakiriye nyine Platini, umuntu nyine bari mu kigero kimwe muri generation, wenda yamuje inyumaho ariko nawe hari urugendo bagiranye cyangwa se hari icyo baziranye. Aravuga ati ebona ngiye ko nabonye
yarahisemo neza yashatse umugore mwiza tikande kibimbira nyine byaranshimishije kubona kuko yabonye ko uko yabinyeretse nanagi inyuma ntekereza ko n'imbere buri uko yashimye ni sawa ako buriya ni inyuma nge netse mbona ari fresh nta muntu waba uri mu Rwanda uri umunyarwanda ngo ushake ngo umugore nyine utari mwiza nibyo I'm going to go to the website. Ahandi hose ntabwo araboneka reka twikomereze tuve kuri Platini dukomereze kuri Tijara Tijara Kabendera uyu ni umunyamakuru mugenzi wacu wamenyekanye ari kuri RBA cyane nyuma arahava yerekeza muri business ze aracyabirimo ni umwe mu ba legend kazi yego abanyamakuru kazi barwanye ku bunyamakuru bw'abareba since ko ndi ubyite ariko no kuba yahanze nyarwanda ari muntu bafite itafari yashyize nyarwanda yego uyu mubyeyi rero kuri ubu ngubu rwose ntabwo yorohewe kuko ikirego cye cyamaze kugezwa muri RIB isariyo yose ashobora nawe kujya nyuma y'amaferabeti oya kwitaba ntago tuzi uko bizagenda iyo buri umuntu yagiye kukurega Jacobi eyi ndetse nta muntu ushobora kukurega ukamutsinda nyine uramutsinda yego ariko muba mwaburanye buriya nibyo bimubwira ngo iyo bagiye kukurega RIB ikemeza ko yakiriye ikirego kikurega bakurega ibintu biba bihari ni bibi tayari ubu ni ukujya kwisobanura cyangwa se mukajya kuburana kandi aho biba biganisha ni ku gifungo kuko bagutsinze tayari nubwite ujyamo Tijara rero yarezwe muri RIB n'uwo yita umukozi we cyangwa se uwamufashaga mu mirimo yo mu rugo nyuma y'uko yakoze amanteriyu avuga ko yamwibye cyangwa se nyine hari ibyo batumvikanye hari ukuntu bibaho hari igihe ubana n'umuntu wenda uri umukoresha we ntibirangire neza kana gucika hanyuma icyo yakoze we yagendaga mu ma interviews ku ba YouTubers bakaganira akavuga ko nge yaranyibye arangije atanga n'ibimuranga bye navuga ubwo ni nimero ataza nimero atanga n'amafoto ye agaragaza ko uwo mukozi we yamwibye ni umukozi wamukoreraga mu iduka ntabwo yagaragazaga ko yamwibye ahubwo yagaragazaga uwavuga ko yamwibye yavugaga ko uwo mukozi we ari kumwiba ari kuvugana n'abakiriya be akabaka amafaranga nyine akabishyuza kandi bagakwiye kuza kwishyura iduka rero Tijara yabicishije kuri Instagram yandika ubutumwa kuri Instagram avuga ko uwo mukozi watamubereye inyangamugayo n'ibiki n'ibiki no mu biganiro bitandukanye yagiye akorana n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye yabigarukagaho akavuga ati rwose umuntu ari kumpemukira ari kuyoba amafaranga abakiriya ari kubabwira ari kubyishyuza ibintu nk'ibyo ngibyo rero uyu mukozi nawe ntabwo yabyihanganiye yahise ajya gutanga ikirego muri RIB avuga ko Tijara ari kumusebya avuga ko ari kumusebya ari kugenda amusebya kuko buriya ngo iyo watanze n'imyirondoro na adresi y'umuntu biba bigaragaza ko uri kumushinja kandi we wenda ashobora hari ikintu nabonyemo hano hari igihe njya ndeba nka filime hakagira nk'akantu mbona mbona ukuntu abazungu bakina hari igihe akina wenda akajya mukagirana ikibazo wenda tuvuge ngewe ngiranye ikibazo na editing kandi ari nanjye wabiteje nahita njya kuri polisi hajya kuvuga ngewe uyu muntu rwose mumufashe ahantu inzajya mbandi azajye abari kure kandi wowe tuvuge wowe ufite n'ububasha uri icyamamare ushobora no kubishyira kuri social media zawe ushobora kubibwira abantu bikumvikana ariko ngewe kubera ko mfite iyo warrant koko ngewe natanze ikirego noneho mubabishinzwe atari ukuvuga ngo social media ni nziza
ushobora kuzikoresha cyane iyo uri cyamamare cyangwa se uri umuntu uzwi ukurikiranwa n'abantu benshi ushobora kuzikoresha zikakugira umumaro ariko nanone nabo tukuraho itegeko niba bavuga ko njye bari kunsebye nta bimenyetso bigaragara usibye nyine ibyo byo kuvuga ntabwo yigeze atanga ikirego muri polisi ngo amukurikira ahubwo we yahise yihutira gushyira kuri yego gushyira ku mbuga nkoranyambaga umuntu yaca kurega ati njye uri kunsebya gutya yes why not udashobora kuhumbekera se ukifashisha izo mbuga nkoranyambaga cyane ko tuzi ngufungire n'inzira zindi na cyane ko tuzi ko ngo wasigaye yagezweho ibintu mu byo gutwika ushobora kuvuga ati reka nitwikire nimba koko umukozi yaga yaramwirukanye ariko wenda afite ubundi buzima hanze y'ubwo yakoreraga ashobora kuba ari no kumusibira amayera arije ashobora kuba njyewe ntabwo ndi kuvuga ko bitabayeho ariko bishobora kuba byaranabayeho ariko ntabwo ntekereza ko yari zo nzira nziza zo guhita apostinga ni nk'aho bandi social media ugasanga mva nshwanye n'umuntu aposting uyu muntu buriya abantu benshi ukuntu basigaye bameze ushobora kureba statuses za WhatsApp ugahita umenya mood arimo ukuntu ameze abantu benshi agahinda cyangwa umunezero abasigaye bawutura amastati y'imbuga nkoranyambaga kabisa hari ujya kubona ukabona ahise akubitaho nk'ikintu uti sha agakubitaho nk'agako ati ariko nka buriya ngo iyo wirebye ugasanga azanye bifu cyangwa ugasanga ashyizeho n'ifoto ya oke cyangwa hari n'ikindi kintu njyewe ntakunda ukabona ni byiza nyine gushimira umuntu gupostinga sava ariko hari igihe biba too much ugasanga umuntu muravuganye cyangwa se aguhaye abakobwa nibwo njya nkunda kubibona twabikoze niba ari kuri bidia cyangwa se no kuri bidia ugasanga niba umuntu aguhaye iherena dear friend nanubwo ari na ryiza cyane wise ufotora oh thank you Jacobine for this gift n'ukuri sinari nguherutse warimwandikiye nyine ushobora kubipostinga wenda byakurenze n'ukuri ntabwo ndi kubihakana ubwo nanjye njya postinga ariko ibintu birengereye nyine hari abantu uri kubibwira batabikeneye cyangwa bitari bugire icyo bimarira so ni ukugerageza kumenya uburyo bwo gukoresha izi mbuga nkoranyambaga rero ngayo nguko Tijara we yirinze kugira icyo avuga kuri iki kirego ariko umuvugizi wa RIB rwose we yabyemeje yemereye igihe.com ababwira ko ikirego bacyakiriye ubwo ibindi bigiye gukurikira ni prosesi z'amategeko nyine nk'uko abiteganya ubwo tuzakomeza kubikurikirana twumve uko byarangiye reka gusa nanone abantu mwebwe mwiba abantu babakoresha ntabwo ari byo tubinyangamugayo nyine niba ukorera umuntu umwizerwa kuri we ujye ufata ibyo yaguhaye ibyo ataguhaye n'ingeso mbi ntabwo ari byiza cyane hanyuma mbere y'uko dutangire gusoma ubutumwa bwabo reka tubanze dusoreze kuri iyi nkuru ni saga yari imaze iminsi ntabwo irarangira nta nubwo irarangira kwanza kuko ubundi nko kuwa gatatu purize wanyemereye kuwa gatatu tukazaba ari bwo rero dushyira hanze episode nk'eshatu tuzabigarukaho birambuye ku buryo burambuye rizi abantu bari guhamagara mwohereze ubutumwa bugufi ntabwo nyine mbakupa mbishaka ariko nyine mba ngukupye kugira ngo abari nimero yo kohereza ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp ntabwo ari nimero yo guhamagara iyi nkuru tugiye gusorezaho ni inkuru ya Bruce Melody saga ye murabizi mwese uko byagenze kuri ubu ngubu igihari yemera ko ari amagambo yayavuze arabyemera ariko nabonye avuga ngo ni ibyo muri 2018 na karindwi ni cumi n'umunani mubimuretse tuzabizana byose kuwa gatatu tuzabibarambure yavuze ati biriya bintu ari amagambo nayo muri 2018 avuga ko yubaha Medina the Ben nka bakuru be ariko nanone afite uburenganzira bwo kuvuga uko yumva ibintu bari barimo baraganira n'umuntu hari ibindi byabanzaga hari n'ibindi byakurikiye ariya magambo ariko umuntu we yaragiye akata ariya magambo yonyine aba ariyo asohora aba ariyo akwirakwiza hanze so urumva rero we yavuze ati nimba utarumvise ikiganiro cyabanje don't judge wigire icyo ujajinga kuko biriya ni ibintu bisanzwe mfite uburenganzira bwo kubwira umuntu uko numva ibintu cyangwa uko mbitekereza
Ubundi ni nkuko ushobora kuba uvuze ngo shanti jara ngo aho bigana ni nyuma ya fera pete siko waruvuze umuntu agahita afata ko ngako konyine kuko akavuga ngo noneho twebwe tubyumvise tuvuge tijara yakoze iki yakoze ntiyumvise ibyambere ntiyabuyumvise n'ibyiri ibiri inyuma agahita adesima ko ngako gusa nuko yavuze niko rero kuri melody nawe byagenze ariko ahamya ko avuga ko yubaha Medina Ben kari bakuru be bose mu muziki arabubaha ariko ntabwo byamubuza ko yawe ari kuganira n'umuntu ngavuge ibyo yiyumvamo cyangwa akabitekereza akantu keza nakunze yavuze mu kiganiro yagiranye na Isimbi TV yavuze ati nimba ushobora kunyanga kubera ariya magambo wumvise amasegonda 20 wumvise utarumvise byibuze n'umunota wose cyangwa iminota ingahe ikiganiro cyari gifite ukanyanga kubera turi dusegonda gusa wumvise n'ubundi ubwo ntabwo wankunda sati nawe ntabwo wankunda hanyuma ibyo byari biciyemo n'ubundi tuzabaramburira ku munsi wo kwa gatatu inkuru rero dufite ya Bruce Melody ejo bundi twagiye kubona ko ni ibintu ni munyakazi Munyakazi ari mu kazi bugira ngo munyakazi buri weekend rwose twagiye kubona tubona kwa gatatu nijoro abakinnyi b'ikipe ya Liverpool yo mu Bwongereza bari muri gym mu myitozo ngororamubiri bakora gym bari kumva indirimbo ya Melody muri gym yes muri gym ya Liverpool bari gucuranga indirimbo ya Bruce Melody yitwa Fresh urabona hari icyo biba bivuze kuko hari ikintu biba bivuze cyadanje gikomeye rwose kuko kujya kumva iri ni indirimbo ifite vibe umuntu ashobora gukoresha niyo atakumva nyine icyo bivuze nkuko natwe ari amajimu nyine abacuranga indirimbo utazi ni urwo rurimi ariko nyine ifite vibe yo gukorera hanga urumva kuko buriya na slowly nayo kugira ngo igere hariya hari umurindi yatijwe no kuba Sadio Mane ya repostinze mu kuyumva abantu bose bavuga ati slowly biratumbagiye gutyo ndabona navuze uvuze Sadio Mane mpita ndibuka umuntu wasabwe ati wasanga iyi nayo ari Sadio Mane uri kuyicura ku mashusho hagaragara Mosala Mohamed Salah niwe ugaragara cyane n'undi mugenzi umwe uri inyuma ariko ni muri gym biba bigaragara ko ari muri gym bari mu myitozo rero reka dutegereze bro wabona wabonya fresh nayo igize ikigatumbagira rwose narari umuntu esa commenting ngo wapi wana ngo ibyo ntabirenze ngo ibyo se ngisi nabikora ari ukuntu nyine ufata video tutarinde neza ugahita ubona nk'umuntu ashizemo indirimbo ni inshuti adama apusi abikora hanyuma we ntabwo yabonaga ko yafashe ari atari account we yari yabipostinze we yari yakoze repost ariko ntabwo ariyo wavanze abantu buriya baba babyitiranyije cyangwa abatarebye neza showbiz twese rero zari zonje ko bibanze unyuze amaso mu butumwa bugufi turebe duhereye murabizi mpera nyine kuko bwaje mbere niko bigomba kugenda saa 5 na 20 ati mwaramutse neza ikaze ni Josiane i Nyamirambo natwe imvura irimo kugwa tubahaye ikaze thanks so much ati nitwa Samisi koko nacyo itumariye nk'abanyarwanda aho noneho ukuntu ibintu yanditse nuko nanjye yasanze nyine hazi ati misi irimo ikinyafu koko misi Rwanda zari ikintu ayivebara misi Rwanda yagenze neza ati mwaramutse ni famiye iruramira ndabakunda cyane thank you so much ati ni Janvier Kicukiro mucanye ku maso ndabemera ndashaka indirimbo nshya munyakazi w'i Rwanda ariwe Melody uraza kuyikurikirana ubundi nyine kuri beauty niyo hageze everything icyo ushaka ati mwaramutse ni Sala hano Gasabo ndabakurikiye ayo makuru ni meza kandi turabakunda cyane pe ati gusa mwabana mwe murategura ni Alex uziko wagira ngo mwe ni muri mu gihugu
Zate sana ati miriwe turabakunda mutugerera aho tutagera BTN muraba mbere Penny Chris ndi Kayonza abantu bari Kayonza abantu bari Kayonza Nyamirama everywhere mwese turabasuje ati mumeze mute muri kuturyohereza kabisa mukomeze nta makuru ya Bruce Melody niba hari muyaduhe penda yibaza imbere yare ndabakunda cyane muzambwira amakuru ya Young Grace afite a new song umukire aya makuru nzi ati ni Juma ku gisozi buri ati jara ni akagombye kubikora kuri ya niko abyumva Juma ati mwaramutse neza yakoze nabi pe umunsi mwiza ni Eric sinzi umuntu we yavugaga nyine yakoze nabi ati hey mumeze mute ni Dieudonné ndi nkunga Rwamagana ndabakunda kandi ndabakurikira kabisa Platini mwifurije urugo ruhire azabyare ihubwo nakobwa ndabakunda cyane natwe turabakunda ubutumwa nano ni bwinshi ati bureke kabisa bwira musaza wacu atange namba turazikene ni Nyirabeza Nyacyonga iritse ubwo ababyumva araza kukwandikira aguhaka nimero ati mwaramutse BTN ni Judite hano I Remera nasabaga ngo mufashe utumwa bwawe rero ntabwo byanye na showbiz turaza kugusubiza ati banyita okay banyita Ritien ndashaka kuruhura umutima wuruhure nta kibazo Ritien mwiriwe neza ninsanzi neza aha ku gisozi Imana we tike ndumva torohewe samakuru y'igihe gisa cy'inganzo cy'inganzo no ku munsi w'ejo twayakusanyije neza turacyayakusanya mwira neza uyanze irushanwa ryararangiye ariko muragubwira ukuntu atari we watsinze ati Ivan Jacobine gute se ni Enoch Capiro pi mu makuru ya Wani uririmba gakondo ni na Hasine Wani ni wirubavu ni umukobwa wirubavu ukora gakondo amakuru yemeruka nuko ari hafi ategereje ku defanda ko nawe agomba kurangiza ishuri ubundi akabona kugaruka mu muziki neza yabaye asa nk'ubiyagaritse kubera ko akari ari mu mwaka wa nyuma ari mu bihe bya nyuma byo gusoza rero yari ategereje kurangiza narangiza ishuri amakuru afite nuko aribwo azagaruka neza agakora umuziki bya nyabyo dutegereje natwe kuzamubona ati Ivan watubeshya amakuru ya Pifa neza baje ntabwo twababeshye ntabwo twababeshye ku wa gatatu tuzayabazanira twari kuyaba ku wa gatanu ariko hari izindi gahunda zahise zizamo bituma tutayabaha ariko ku wa gatatu rwose Pifa uzamwumva ati mwaramutse ndabakunda cyane ni Ediane ku gisozi thank you so much hey ni Pedro hano Kicukiro Karimbure mubanze musubiza umukunzi wanjye witwa Akeza Betty turamusubije Betty n'umuhungu we Ganza King Darren hano imvura ni danje ariko n'ahantu hose ahantu hose kari kugwa ndikumva no hanze ni kukumva ati mwaramutse Jacobine wambaye neza ndagukunda nike si thank you so much ariko Miss Rwanda njye yarantangaje reba igisonga cya mbere mbega tatuwaje mva byarandenze ntabwo nari nzi ko byemewe pe ok byaremewe sibyo ariyo ati mba bari bijye mutugaragariza na videos z'izo nkuru muba mwavuzeho sibyo ok ya nabyo ubwo ni icyifuzo yego nabyo turabyigaho turaza ni janvier ko mutajya muvuga mu babakurije mumvuga ma janvier ni ukuri janvier Kicukiro Janvier Kicukiro rwose yarabasabye amukwibagirwa ati aramutse ni Joseph Muhanga mutubwire ngo Pifra byanyenze gute ni kwa gatatu amwaramutse ni tumusenge ndashaka mwire ko musa muri abavandimwe muri Yesu
Tugarabutse nitwa Mahoro nabonye iminsi bamwambika ubusa ntibikwiye okay n'igitekerezo cye waramutse nitwa Antoinette Yendi Rusizi turabakunda cyane merci beaucoup bite jiblis jiblis ayo makuru yavuze azikubite ikinyafu ntabwo nsobanukiwe ati Nyarine ntuye mwibereshi ndabakunda cyane mwambaye neza ni Musanze ati mire neza ni Clementine ndi Matimba nkundi ibiganiro cyanyu mwa mwakoze cyane kandi mwambaye neza heini Michel Jabana mwambaye zatoye ok Message ngiye gusoma ya nyuma ngatajya kuri WhatsApp ati gusa sister urakeye noneho editiye ko asa nka bisoso ni pe yewe ndabakunda cyane bisoso ati mwiriwe Pratini turamwemera urugo ruhire kuri we Tijara yarahemutse ni nitanga ni ruramira muri Kayonza muri abambere koze cyane katuje noneho kuri WhatsApp ubutumwa bwabaye bwinshi ati team iriwe ntuye batsinda ndabakunda makuru meza mutugezeho ndabakunda none se cyo kubera cyo wa utaje muri bi murakoze bisiranda murakoze rwose usubiza abantu kubera cyitaje muri bisiranda wowe impamvu najye muri bisiranda ubusa makuru nayo kubanya bahagute ne muri bisiranda rago gari gukora ati hello guys ni Salomon ndi rubavu ndabemera cyane gusa Bruce uko biri kose yavuze nabi gusa murakeye urakoze cyane buriya nyine Bruce Melody nakundi zimwe neza ndabukunda cyane mbashimira n'amakuru mutegezaho yabahanze ariko mudushakira amakuru ya Dani nanone natwe twarayabuze Dani nanone rwose meruka meruka giga umuziki ku nyundo ariko ibintu nibyo mwakushize ya none si niyo makuru yerekana nta ndirimbo cyashya yeruka nta kinyundo ubutumwa buracyari bwinshi cyane nsomere nkabuze nsome cyangwa amasaha amasaha ari kugenda soma nka bubiri soma nka bubiri ubundi tunyarutse tubasigire amakuru k'icyambere yewe ati Jacobi njye ndagukunda bitewe nuko nkwiyumvamo ni Praside yari yavuze ngo nanze kuzoma ariko ubutumwa buba buri bwinshi cyane hanyuma reka njyewe nshimire abantu mwese mwanditse ubutumwa bwanyu bugufi nshimire abantu mwese mwadukurikiye abantu mwese muryamye mwiyoroshe mwifubitse muri kuri ETL abantu batarabyuka kubera ko n'abantu buriya baryamye muri salo nyine mu ntebe mwakoze cyane rero show busy trends nakagarukana ku munsi w'ejo reka nshimire Kapo Irene wari uri kuri technique hanyuma mwese mwakoze cyane nawe ku munsi w'ejo